sí ọ. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ibi sáàpà máa gbà ó kò yé nìyàn o. Kangura ari umugabo nta ko nta ariko abana baracyari bato ngo bari kwitegura Saint Valentin. Nanjye madamu wanjye nayihuriye ngiyi mata Saint Valentin nayihuriye, gusa ikibazo ntabwo yakora amakanzu na bwa Saint Valentin kaba bana wa gakobwa we wakemeye ugatanga Saint Valentin kwizunguza wijyana hirya hino, abona ngo Saint Valentin warashaka kugwa ndawushyira madamu nuko nawe ntashyira ariko umarira muri iyi minsi wa gakobwa we aho rero icyakusa bari kubigusaba kano kantu. It was at this moment that he knew. Kanigendera mbara madamu wanjye n'ubundi arantegereje cyahora nije mwahora ngo karashaka kunkura hasi mfite inkoni ya sya to. Urashiramo wowe nta soni ararukumbaza, ariko iyo umbwiye ko ugiye gushiramo ko kunywa gakeya nakunywa gakeya, ariko nta kundi nakubuze uri gakeya, nabuze gakeya najwe kubera ko naguriye umugore wanjye impano ya Saint Valentin, maze aho twakundaniye abimbwira byose fasha wanzu we jya karushakubusha hano miswa nigendera ngiye kwishimana n'umugore wanjye ni Saint Valentin rwose. Jewe nta mikino ngira, njewe baba nta mikino ngira, kaze njya kureba Mukamuriri Mukamuriri, ariko ababyeyi bita abantu bize buriya kuri mugore wanjye isi iragira bajya kumwita Mukamuriri baratekereza, nta bwenge bagira, gusa ubwenge bagize ari ubwo kubyarira umugore wari Mukamuriri. Mukamuriri ubu ni ukuvuga ngo ubona hano ngo ndenda kubara, reka nigende. Aho rero muzehe. Nk'umusange gafunika abakobwa. Ariko se uracyari umukobwa? Urashaje, uwo mukecuru. Ndeba wasinze. Njye ntabwo urasinze, ahubwo icyaka kiranyica mukecuru. Ngaho. Icyaka kiranyica, kirajya nsanira ka kantu kanjye. Yampaye nka we. Kiranyica. Yewe, reka nze nkazane. Ivuga menshi udatuma nisubira. Nakuzaniye impano ya sefurani, wowe twakundanye igihe kinini da. Ibyo numva ngo ni severantise ni ibiki, muzehe? Nakuzaniye, ariko wajya ureka kugira inda nini. Aka kantu wabura kari mu mpazi, wabura kera bifite nkaho. Wakire, reka nsomeho rero. Urasomeye impano yawe, yamfunye reba, yaciriye ipantaro. Yampaye iki? Iyi ni severante, yaciriye ipantaro. Severantise byo ni ibiki? Uretse tatuma nisura nakwima, ndashaje. Yampaye inka, asomeho muzehe. Cyaka cyakinyishe, cyaka kirakabura imfura. Nkasomeho. Ndakakwambura kubwira rero umukobwa. Yeee. Ariko urashaje, ntukiri umukobwa. Wabonye abandi se viye? Iyo mbabara ntabwo mba nkuzaniye impano nkuzaniye. Yampaye inka data, wazanye iyihe? Kaze nkuzanire impano yawe, nzi ndagukunda rega. Yeee. Ndagukunda. Neza, ndebe. Nuko. Niyo mpano yatumye amapantaro acika. Utaza gutuma ndagukunda, narebye nkuzanira impano yampenze agira ngo Yampaye nkawe. Ni nkaho ntarempane noneho. Yewe, oya, wari uhari muzehe, yimpe. Niba ntakuzanira impano simpa. Iyo mpano se ni bwoko ki, mama w'abasimba? Njye nayikuzaniye, irakubwira. Ye baba muzehe, ubu ntumperuka nyifite. Iyi ngiyi urumva. Yampaye, umperuka nyifite amabuno, reka ntabwo yagenze. Warashaje, uzana iminkanyari n'amaboko. Tuzayiha umukobwa wacu. Ntabwo ari ukwiha umukobwa wacu, ngenda gukunda. Ayiya. Hano nzayijyana ku mutegeka, nayigabanye na hariya ayigabanye ku mpande. Ibyo nta kibazo, wajya uyambara, bazishyiraho n'ingutiya. Nta kibazo, tuyishyire Faransina ayigabanye. Ntabwo ari Faransina, ndamuzi umuntu udoda yitwa Tereziya. Yo kwa Tereziya? Kwa Tereziya. Nawe ngo yaguze imashini. Uriya arayifite, arakize, afite ubwenge. Yeee, Ndetse uba wirirwa wicaye hano nta kintu ukora, ariko Ariko se muzehe, dore. ubu ndacyafite imbaraga zo gukora koko. Kuki ufite imbaraga zo kunywera ahantu? Impansomeho yewe. Uracyafite izo n'imbaraga zo gusomaho? Amaye nka, gusomaho byakunanira muzehe? Ariko ntarebe, uracyari umugore wanjye. Yeee. Uzajya ubwira bariya bana bagira imico myiza, dore ndisasi. Nyina w'abasindi, yeee, ndababwira. Kandi ikindi, Uranyimye ntabwo rwose. nkwimye, nta nubwo nshima iyo mpano nkuzanye. Yewe, urakoze rwose muzehe. Noneho ubutaha nzakuzanira urukabutura rw'umukara. Yeee. Nta nubwo ujya ufana. Urwo ni rwo nkeneye, ariko rwiza ruri kuri taille muzehe. Uriya iyo wanduye ntabwo rupfuka. Niko njyewe niko ruriya iyo uruwambaye rujyaho icyondo rukandura, ariko ntabwo bigaragara. Nkeneye mugondo rwose, ariko iri iri kuri taille yewe. Iri kuri taille, wowe ufite taille Yose izi zanjye ntabwo ari taille. Wakanyaraye shima, ibyo byose nakuburiye se? Yeee. Ntabwo iri kuri taille, ujye uyambariramo imbere. Ntawe ushaka uzajya ugenda ugaragaza ubwambure. Urashaje, ugenda uvuga ngo ufite taille, ufite Nkeneye taille. kujya kuri taille muzehe, ndabikeneye, nkeneye taille. Kuri taille. Yeee. Ubutaha azawuha ino mbago itware, ujye yigenderaho ubwo atangiye kujya gusomera agacupa. Ariko reka nzira hanze aha, niko se bahungu jewe. Yamuhaye nka Rivera wambyaye, wataye iki? Arivera ntaho ari hano, ariwe n'uwari yararapfuye. Wataye iki se Oya, muzehe? Ave njyewe ntukajye unkorera ku mifuka, kandi hari abana b'ibisambo nabonye bakoze imifuka, barwaye amafaranga 50 yaje. Ye, twari kuyagura kunyu. Yampe muzehe, yampe di. Nokubwira. Yampe akunyu kashize. Bayatwaye, ariko urajya wirirwa wicaye hano, nurangiza usaba ngo ariko. Ngo ngwiki? Ariko. Ntase urabiriraho yewe. Wibeshya nkareba ibiryo bidafite umunyu. Wabonye yo gusindira, ubona nayo. Urabona njyewe nasinze. He? Njye nawe urasinze aho kandebe ko ari ahantu ufite. Yampe rwose ayo senkani. Ujye kunzanira agacupa. 50 ndagura umunyu. Ntabwo ari umunyu, njya gutuma agacupa. Njya gutuma agacupa. Arariye agacupa se muzeyi? Impa di, impa. Agacupa, ibyo ntabwo bindeba. Ihida, ihi. Ihida. Nakanjura. Oya di, oya, mpereza di. Akira, genda genda ujye ko, ariko urabizi nako ndigira ndigira aho njya kuzana agacupa. Abakobwa bakowe we. Nawe. Mbese ubu ndararira ibiryo bitagira umunyu, muzeyi? Ngire umva, abakobwa bakowe naragukoye, ibyo bagukoye byose uzajya kubeza ryo ngoromo. Yamuhaye nka data nzabyaka, ndetse ko data yisaze. Yarisaze. Garuka nyabuso, utirunda aho hepfo. Yarabisize. Njyewe urabona ngenda akomeye, ndi umusore, ntabwo najya kwirunda hariya hepfo ngo njyewe wowe. Garuka, garuka, dore wasinze muzeyi. Nsange bigiye kwanza. Garuka, wasinze yewe, garuka. Banza wicare. Njye Yamuhaye nka data. kwica. Banza wicare, garuka muzeyi. Ihi, akira. Garuka kugatanya. Akira, garuka rwose, wanyweye wahasi. Ariko Garuka di. uri kumbwira. Oya, oya, garuka muzeyi. Reka nicare. Garuka. Noneho naho Eh? icara hano nkubwire Ye. ibintu ngiye kukubwira. Si uko iyi. Cya gihungu cyanjye kibonye hariya ku muhanda. Ye. Uzi ibintu cyakiramo? Niko. Uzi oya, reka, uzi ibintu cyakiramo? Ye. Cyo kumwe n'umukobwa meza bari kwiseza Saint Valentin. Baba data, Saint Valentin se ni ibiki? Saint Valentin ni ukugira ngo abakundanye bahane impano. Ye. Nanjye nabimenyeye ahantu mu kabari, ndavuga ati ntagomba ko yuko umugore ikanzu iriya nakuriye. Ye. Urumva? Noneho ndavuga ati uriya muhungu turahuye, uzi nawe gukora ariko kujya gufata abakobwa kujya akanywa ariko Ngaho rero. ariko kujya basoma. Ibyo se ni ibiki? No bashyita gusoma, yarangiza akongera akamufata akamwigira ko gutya. Ye. Yarangiza akamusoma akawutya. Ye. Ndavuga ati sha ni byiza, ni byiza, aravuga ati yaje umugore wanjye. Uhitamo kubikora. Arasoma. Iya baba we. Yaje ahubwo nawe bikore hano, bikore hano numva ukuntu yabimukoreraga agira. Ibyo se ni ibiki? Nutabikora iriya mpano ndayisubiza za. Yewe, ngiye gukora bimwe by'abazungu we. Ntabwo ari ibyo, ntabwo ari ibyo. Muzere, reka, reka, reka. Abazungu bariya badufitiye ibintu byinshi. Babarira, ntabwo ndi umuzungu, ndi umwirabura, babarira di, reka. Eh? Buriya Ibyo ni ibiki noneho? Nutabikora, bikore, bikore. Yaba Rivera wambyaye. Bikora, wiyicishe icyaka, wiyicishe icyaka. Genda n'umuhungu wawe, reka, reka. Umuhungu. Reka, teza uruhara ngaho rero. Eh? Uteze uruhara ngo nigane abazungu, muzehe. Oshe. Yababa we. Oshe. Ndashaje, ndashaje, reka, reka, reka. Ndagende. Ihida, ihi. Reka nigende. Ihi, muzehe. Nzajya Oya, uragaruka da. Uruhara. Icara hano. Ugiye he, muzehe? Njye ngiye gushaka. Wasinze, ugiye? Njya gushaka irindi cupa, ariko reka mbanze njya. Cyangwa ugiye gushaka abagusomagura ngo muruhara? Ngaha nawe bikore niba wumva utakongera. Bimwe by'abazungu ndagira mbi. By'abazungu. Mbibona ku mateleviziyo, muzehe, genda nawe babigukorere kuri televiziyo. Televiziyo uri kuvuga. Ye, reka, reka. Uzajye ubona. Oya, oya, Arivera we, genda mu nzu. Yewe. Muzehe, kunde banyagiwe. Njyewe nyagirwa? Iyi mvura yakunyagiye ni iyahise? Abana wowe ntukibona izuba riri kuva ngo ngenda nyagirwa. Muzehe, ugiye kuzaba akazizi kwe. Kazizi ni ukuvuga ngo iki? Njye nitwa baba, ntaho naba kazizi. Inzoga zirakwishe. Ariko se Muzehe, ngo uva mbanze Gabanya gusinda. Uva nkubaze akabazo gatoya, ndi gushaka kumenya ukuntu cyaje uko mvugisha cyane cyaka kirayica. Ase wamenye nanjye ngasoma. Oya, uretse bazi ubwire ukuntu cyaje nabatambutseho, ntugira ngo Byari se. Mwari muri gusomana n'umukobwa. Ushaka kunyigisha imico mibi sawa ngo? Oya, Muzehe. wowe ahubwo mbwira, kugira ngo akwemera ko umusoma kwa kundi biba byageza ngo mbwira n'ubibihera irahura somaho kandi irajya kukugurira irindi cupa. Ahubwo nanjye banza usome icyaka kirangiye. Bazi ubwire ufite. Oya, ariko muzehe. Somaho gake, ndabagufatiye ariko. Zana nifashe. Ndabagufatiye gutya, soma. Se muzehe. Soma, nagusomya. Oya, ngaho byiwe niba utabishaka. Ngambwira byagendaga gute? Kugira ngo bisomane. Oya muzehe, njye ntabyo nabonye, nta n'ibyo yageze nkora. Wowe ibintu uri gukora, njyewe kubona ni abantu umusazi. Njye ntabwo ndi umusazi. Wowe ibyo ntabyo, ndetse nawe ushaka kubikora muzehe, noneho ndumiwe. Njye gushaka urara umugore wanjye, urajya ko yanze ko musoma, kandi none ahise avana. Yanze ko musoma? Kandi namuhaye impano yanjye, namuhaye impano yanjye iri kumbabaza. Muzehe agiye gusetsa. Twagiye kwisekesha, akajya kubaza abandi bagabo mu kabari. Warabyanze, reka tujye. Yagize ibariza abandi bagabo. Byarananira abandi kumva. Nakubyariye iki?